Bakunzi ba Kigali 250 reka ntangire mbasuhuza nkuko bisanzwe nshimira buri wese udukurikirana nshimira wowe uhereye hose utwereka yuko utwitayeho kandi kurikirana ibiganiro byacu buri munsi erika wenda ndike kubatindira uyu munsi turahana igikondo wenda singombwa no kuvuga hariho karitse muraza kuhamenya murabona ko turi muri kaburimbo turi mu muhanda ni nijoro turi nka saa mbiri z'ijoro ndakeka twageze rero hantu twamenye makuru yuko hari couple yasohokanye kandi tuzi neza ko bitameranye neza cyangwa hagati yabo batameranye neza ariko nk'inkwakuzi cyangwa se nk'abantu bakurikirana amakuru cyane twavuze reka tuhabagerere tuze turebe koko nimba iyo nkuru ari yanyayo nimba basohokanye kandi nyamara bagaragaza yuko nta mubano uri hagati yabo ko ari babiri twahageze rero ndagira ngo mumfashe twinjire tujye kureba koko nimba bari kumwe turamenya byinshi ku mubano wabo turamenya byinshi ku byo ku buzima bwabo muri rusange turamenya byinshi ku mpamvu biceye hano Mambo basohokiye hano impamvu baje hano no masaha muri rejoro impamvu bataje kare tumenye n'ingingo nyamukuru yatumye basohoka kandi tuzuko hagati yabo basanyamara nk'afitanye ikibazo hagati yabo reka wenda ndike kubatindira no kubicisha amatsiko muri kwibaza ngo nibande muri kwibaza byinshi ngo ninde ariko dukurikire gatanu kuri gatanu turebe koko niba bari kumwe ahantu bajye kwicara koko niba ariho bari ariko ndakeka ahantu bandangiye koko niho ndagira ngo cameraman afashe aze muri kumva imodoka na moto nibyo turi mu muhanda ubwo muri hangano rusako turebe koko niba ariho bicaye ya ndabona ariho bari cameraman genda gaki wow Sifini Sandini bimeze bite wow banzutsuzi ya tumuze sha uri kubura banzutsuzi basi ma please sheri Ma piece inyuguteko nyita.
Ntago byanciye intege n'ubu niyo mpamvu navuze ati reka ngusohokane negure ibintu byose byamenze Diane ntago uzi ahantu nakora n'amafaranga ariko reba ibintu byose urabimenye reba ukuntu bihinduka bari inzoga ziri hano ngenzi kwishyura none none ushaka kuzikura aha ushaka kuzikuba ngewe ndazikwishyurira n'icyo kibazo ufite tuza tuganire nk'abantu basohokanye nka couple yasohokanye couple not couple urimo uravuga couple mu ruhe rwego ariko nkawo urimo uravuga couple nge n'uyu turateretana abasangira bose se bivuze ngo baba ari couple not couple ni washa hano gute rero niba gutereka okay niye gusokana nawe mana we ngo tuganize tubwire ndikumva uyu munga arimo arandwaza mu mutwe birenze ko wabitekereza ko arandwaza hano turi ni hehe hano turi ni hehe si gikondo suni y'igikondo uyu mutipu za hatuye ntago mpanze nahakubwiye nabanza ngenuye kimisagara ariko navuze ni kuko namuhamagara ambwira ngo kimisagara ni kure ndavuga ni uko byagenda kose reka musanga ahantu ari kuko ari yanani yanze kuza ndavuga ati reka musanga ahantu ari mbitegure neza ariho mwakirira ariko reba ibintu abankoreye ni ukuri kuba wenda nyine akoze ibintu hangane ariko ntagari bwongere twamusabye imbabazi ngo tubwire watekereje gute kugira ngo ubwire se ko ntanakongeye watuje ngo basituze mu kanire souvenir watekereje gute kuba wasohokana Diane ukamuzana ahantu hano mugasangira byakujemo Diane rero twari gatuganira akambwira ko atakunda kubona umwanya ambwira ko byibura kugira ngo abone umwanya ariko namusanga muri karitsiyeze niko kuhita mvuga nyerekarenge nende bahantu twakwicara nabo twagoma guhora ku muhanda batereka nde bahantu ari akabare cyangwa akarestora ariho twicara dusangiye n'agafanta nuko rero mutugezeho nyine turi gusangira kandi yari ameze neza turi kuganira neza ariko kubabona isahinduka sinzi ikintu kimuhinduye rwose ariko byibura mbere byari bimeze neza dusanze mwari mutuje aratubonye nibwo asaze sinzi impamvu ndende bigenze ko ariko twaje muri kuganira mwishimye muri gufatana intoki Dia kuki yisuhinduka no kubera kamera reka ngumbwire sanzi simpunda itangazamakuru kuko ni ikintu kibi cyane kwica sibyo urihoraho turakuzi n'uri ya ndihoraho nibyo nkorera no ku mativi menshi atandukanye n'ubwo mbihakanye sibyo ariko se wayi umutipe nk'uyu nguyu yifata ngo ngiye ngo agiye ngo nimba ngiye tugiye gusangira fanta yambwe no gusangira fanta bisanzwe basi tuganire ndamubwira ngiye mfite akazi kenshi cyakoze ndimo ndava mu kazi nimba twahora muri karitsiye ntuyemo nta kibazo why not atamenyesha ngambwira ati
wenda turi buhure n'abanyamakuru sibyo yego ikosa nuko atari kubwira yakikuye kubimbwira sibyo nta kibazo kuba twaje nta kibazo kibirimo kubera kungi ntago ngena we ntago duteretana sibyo ntavuze ko mukuri kubitsimbaraho cyane cyangwa hari ukuntu uri ku uri kubigira ikibazo kandi ntawo bivuze ariko uri gutsimbarana ngo ntago muteretana oya umuntu wese ushobora kuba yatwende yatubona sibyo cyane cyane nk'ubu muzanye iyi kamera yanyu sibyo numuntu utekereza kandi ufite mindi ziwe sibyo ashobora gutekereza akavuga ah Diane na Savone burya barateretana rwihishwa mu ibanga nge nawe ntago duteretana ubyumve neza sibyo uri hano nka just friend wanjye just friend nk'inshuti yangi irahisanzwe ubyumve neza ya wirakara ariko cyo bizana mu burakari kandi ntago twaje kusandira ngewe ngewe ndarakayinda nababaye sibyo atinyuka gute guhamagara itangaza makuru ngewe atabindi imwe ragacupa kwa gatana ko nanira souvenir deka wenda nkungira ikintu nkubaza dusanze wenda muri kumwe mwenda no gutaha tubwire nabanje gukonsoma ibiki n'ibiki kuko tubyaye twene two mwanwe ko mbona ari duke cyane mwatinze kuko twageze hano mu masaha 8 abari kutubona barabona ko twatinze twageze hano mu masaha 8 muhakanye mwaje sangaye njye wenda bizi neza ko twageze ngaha saa 10 zuzuye saa 8 uzikuye cyaka niba ari wowe wari wicaye hanga unegereje ariko ngenda narangisha akazi kanjye saa 9 n'igice reba gufata moto uturuka mu mujyi kugera hangaha byamfashe nk'iminota 30 uri kubyumva neza kuko nabanjije no kunyura mu rugo mbika isakoshi ari isakoshi mbona na se bikisakoshi ngo reka tubwire uri kumunyomoza sandira ukuntu byagenze rero ngiye nageze hano rwose na saa 8 zaza zitaragera no ndamuhamagara ambwira ko ari mu kazi mu mujyi kuko afite shop hari ibyo akora mu mujyi ambwira ati none se ko ari wambwiye ko nzagusanga muri karitsiye nkaba nahageze urangiraho gutambwira ko ari mu mujyi ngiye nahageze izo saa ndatangira mbanywa kamwe mvugane basi wenda sange nahageze uko kuza rero yahageze saa 10 mbona nica amasa isaha ya mbere nica ari ya kabiri mutegereje urumva amafaranga yari yanciranye ubu ngubu ahubwo sinzi reba nene na mavide aramenye telefone yange reba yimenye mu inzoga ubusenda bigenzwa gute arame mukiye gusa nta kibazo gusa we yumbe ko ame mukiye pe none ku bintu mwafashe imbere komande mwatsi ntago mudusanze muri kurya sinuzi ibyo ari gusa hari kiri kirongo mwafashe imbere se cyangwa mwikishije inzara kubera ko yari yambwiye ko akundi nkoko yari yambwiye mbere twaragana mbwira ko akundi nkoko nayo nayitumije nyine ndayiza wahebye ugura inkoko byango ariko ndavuga niko byagenda kose rekanye imbwira kuko yambwiye ko ayikunda urumva ndayiza n'abarayimuzanira turanasangira cyangwa bayikoreye bayinzaniye bayikoreye hano barayinzanira turayisangira kuko yambwiye ko ayikunda nyine niyo muri urwo rwego nyine nayitumije yego yego nuko byagenze ngo waguze wamuguriye inkoko umugurira iki kunywa kugira ngo nyine ajye muri mudu serivere ari hehe ariko sinzi we serivere naze hano ariko mbeshye abanyarwanda ngo inkoko wowe inkoko uri kumunyomoza nta kintu yakuguriye umuntu kugurira inkoko kugura peti mitsingi ako sandiri ubu dugira ubwenge oya ragari yo munda nuko niye bashije kugura ntago musuzwe kuko yabashije kungura peti mitsingi sibyo ariko yibabeshye cyangwa ubifatira ngo inkoko inkoko ushaka ko suvenir kubeshya ko tagurira inkoko aha hantu turi subu yesuwe mana yanjye ni igice cyo kurya kuguriye rero tubwire suvenir wagiye uvugisha ariko nk'umuteza urubwa ibintu byose uri kubihakana ngo amasaha arabeshya ngo inkoko arabeshya wagiye uvugishwa inkoko ngewe ndi inkoko reka nkubwire wenda reka nkubwire sinzi impamvu uno mukobwa tugeza kuri kamera ahita ahinduka kandi iyo turi kuvugana mba mbona rwose mwishimye none ahishimye mbona bitanye no kuma icyizere mvuga nuko byanye no kose uyu munsi aratabyibura yanyemereye akureba turahageze ahisa aminduka namwe murahageze ahisa aminduka ubusinzi kabisa kandi twaganiraga mbona ko ibintu atangiye kubizamo neza twasangiye nkamutamika mbona arabyishimiye nukuri byari byiza kureba ukuntu ahisa anyihinduka nukuri ntago byaba nose urabona nasinze basi ngo uvuge ngo Diane yasinze uri guhakana ko nariye niki kikubwira ko nariye yabivuze kuba yabivuze ariko nta gihamya afite wajya muri cyo ukavuga ngo umuntu ngo yariye kandi utamubonye wowe nta kibazo yakwakiriye umushyitsi ibyo ni ibisanzwe umushyitsi ariko nuko okay nkorera fagitire ngenda guha sheke ariko sandi nkorera fagitire ndaguha sheke gusinyira amafaranga agiye wansohokanyemo ubone ko ngiye ntabwo nabikoze ko sindi umukire pe n'amafaranga kuyabona birangora yego
n'amafaranga nakoresheje hano nayatse bagenzi banje kuko na nubwo bazi aho nyajyanye ne nababwiye ko ngomba kuyishyura inzu kuko nagize ikibazo cy'inzu kwera kumanuye namuteguriye none ndebere ngo nyumvira ariko dia kuki uhaye impano dia nawe ukagira nabo nigeze nyitesha agaciro ko ngiye nanga nanga umutipu ujya ahantu akiyemera akigaragaza nki saha wambaye wife uyihe dia uri ko uri kuyibona ni nziza yitwe yitwereke neza ni Rolex kisako ni nziza wife ni niwe kugureza nababwire marike isaha yanguri uje ntaga ni ngombwa wahitubira iyo ngiyo wambaye ni yakuguriye ntago yayigeze ayingura nta nubwo wenda afite n'ubushobozi bwangurira Rolex byumve neza iyo wayikuye he Sandri ndaraka ibirenze uko wabitekereza ko ndaka gutumuna ambwira ngo Diane ngiye nkeneye guhura nkaganira nawe kumva umutipe we yahamagaye itangazamakuru utwo dukina ntabwo urimo kunca kwanga konsubiza iyo saha ni yawe niyo wiguriye ni impano nayibonye ndafitinga akaboko kanjye ntago bihura birahura cyane nyine ndinde wayikuguriye biko hari undi muntu wawigeze kuyibona twazanye ku itangazamakuru yambaye sibyo ehe ahubwo urabitubwira ninde rero narumva nabyikibukaga tubwire ninde aba wenda abafana banjye cyangwa abantu bankundikira ibiganiro byose njya nkunda gukora kuri YouTube cyangwa ibiganiro njya nkunda gukorera kuri Kigali 250 bara wenda ino saha nibayibona baramenya nyirayo sibyo ntabwo nshaka kuyivugaho ibintu byinshi ariko kuba myambaye ifite byinshi igihe isobanuye kuri njye sibyo umutipe we narabikubwiye si rimwe si kabiri si gatatu numvise ngo ejo bundi mwagiye no kurwana ariko mufite n'intege ahubwo se nta kuntu nakatisha nk'umurima mukaza mukampingira ariko kugira ngo mufate intege zanyu muzipfushe ubusa ngo murarwana rekera mu wenda wivuga ibintu byinshi ntacyo ngo yabyumvishije reka wenda nongere mbaze souvenir kuri iyi saha umaze igihe kinini uhatiriza umaze igihe kinini uri kugerageza amahirwe yawe kugeza isaha ntibirakunda ntibiracamo kugeza aho baba kumenyeho inzoga waguze wiguriye ubu noneho uri gutekereza iki ku kijyanye n'iki noneho uri kumva umeze ute ibyo wakoze ibyo waguze byose babitesheje agaciro kandi nyamara amafaranga yari yakuvunye kuko babitubwiye tubwire ugiye gukora iki muri aka kanya bitewe n'ibyo uri kubona imbere yawe n'amagambo ari kukubwira uri kumva umeze ute keza reka nkubwire rero Diane nk'uko nagiye mbivuga ndamukunda pe niyo tuvugana kuri telefone agerageza kunyaka kw'ibintu abirimo neza akama n'icyizere aho ukuntu abonye kamera agahita aminduka birambabaje sinzi ukuntu ndi bubigenze sibyo wambwiye ngo tuganire nk'inshuti ariko wayi no tutari kumbwira ngo kamera ziri buzemo sibyo erega nagari ngombwa abantu bose bamenye ngo Diane ngo ni umuntu uri aho ngaho unywa inzoga sibyo ibaze kamera inzoga se ntabwo ushaka kwerekana ko unywa inzoga umva umubwire Sandrine ntabwo ndi umusinzi kubona n'umuntu uramba nanyweye ngo nasinze nagiye mu muhanda naguye sibyo ariko nka papa nago wenda yabyishimira nk'umubyeyi kumbona kuri kamera umukobwa we njye nicaye ndimo niteretse mu byeyi ndimo ndanywa ushobora kuzinywa kugira unanihishe sibyo ariko wayi umutipe atambwira ngo njyewe ngo nkeneye gusohokana na Diane ariko ikintu kigaragara ni uko gusohokana ntacyo bigutwaye ubwire nta kintu ugiye bintwaye kubera ko ngenda umuntu ufite ariko iki kubabaje ni uko bigiye kumugaragaro nyine tubasanze muri kumwe kuko nicyo kintu ubona kibazo cyane ntabwo nabyo byangaragaza nawe mbangayikishwe n'uko wenda n'umubyeyi wanjye ashobora no kuba nambona kuri YouTube cyane kuko nawe arabikurikirana sibyo ariko ishobora kuba abizi ko minsi nkwera muri sari we atabizi ko wenda ashobora kuba nasohoka nkajya hanze nkajya kuzimu sibyo ese wayifata agatinyuka ngo nzanye kamera njye watabimbwiye yabigusobanuye ariko kandi ibyo ndumva wakihangana ariko ke nawe ujya utekereza nk'umuntu mukuru sibyo umuntu wese watubona turi babiri gutyo twasohokanye ni ukuri pe njye nawe ntabwo dukundana ariko abantu batekereza ibintu bitandukanye utekereza bigutwaye iki kandi uzikata kuvuga ati eh Diane yaramwemereye urukundo sha sovanira ufite ubwabwashire wawe ese ugiye kubona ukaba ugiye kubona ukabona wenda araje Sveni, kuba uri kumwe na Diane ntabwo kumva tugeranyijemo ikiganiro twakoze ubushize uburyo mwari mumeranye washaka gukubita uri kumva ubu ntabwo bufite uvuga ati wenda aramutse aje nta kibazo nagiye mpura n'intambara nyinshi ariko byose binsaba kwihangana kuko
nihanganye nagura urugamba nazarutsinda ushye nkuko ababibonye narakubiswe bankubita nkukubita umwana mutoya akakanyere ibintu Diana Nkore narinzi ko wenda ubu uyu munsi ari wo kwishima inzoga aramenye telefone yayangije ubuse ndiya urame mukepe gusa nyine nubundi ahageze cyangwa aje nubundi nese naramenyereye ariko cyo mpfa nuko nzakomeza nkarwana nyine paka kuko uyu mukobwa ndamukunda Diane ndamukunda kandi sineza kuzabireka pe kuko ndamukunda cyane keza ndamukunda mama ukeneye ngusaba imbabazi nkubwire ngo sovonire ngo nshuti yanye sovonire wundi nge nawe turi iki si turi ba just no kugira ngo ubyemere ntaguye bivuze sibyo ariko we aravuze ngo uyu munsi ngo wari ibyishimo ngo wari ibiki ibintu nanumva amatwi yanjye sibyo mana mfite ibintu byinshi nagakwiye guhangayikira ntabwo nkwiye guhangayikira wowe nta nubwo ugomba kujya mu mishinga ndi gupanga cyangwa mu byo njyewe nkeneye guhangayikira sibyo ariko nyumva neza njyewe nawe ntabwo dukundara ngo tubwire agacupa karashize umwe yakandi twaguteye inyota ibi bibazo nkaho nkuko wabibonye ko kurabona nubwo naherekara ariko meze nkaho nubundi nta kintu ndi gukora uri kumva umaze kumwe ko ducupa nkatunga he muri ubu ngubu uyu munsi nanyweye nyinshi ubundi n'ubusanzwe nta nubwo nkunda inzoga pe ariko uyu munsi kubera ko nabuze ati ni umunsi wanjye wo guserebura wo kwishima nabuze ati ngomba kunywa uko byagenda kose izingeramo nyine nkumva ndarambiwe nizo ndi butahireho aka ngaka ni cyakora ni nka kacyenda icyenda inzu nk'icyenda ni kundi kubona umeze nk'umuntu utasinze kandi wanywa inzoga nyinshi sha sinzi cyangwa usindiye mu mutwe imbere nge sinyatsinda ngo ngwe ako wenda sinzi ukuntu biri bugende nyuma ariko gira ijambo bwira Diane rero Diane kwicaye imbere Diane muri kumwe wamusohokanye kuyawe washoye amafaranga yawe kandi atari makeya gikintu umubwira n'ibintu ari kugukorera ari kukugaragariza yuko mutari kumwe kandi muri kumwe twasanze muganira ari kukwihakana ari kukunyomoza ibintu byinshi gira ikintu umubwira muri aka ikintu nabwira Diane Diane ndamukunda pe Diane nanubu nanu Diane ndamukunda ndamukunda mba numva na wundi mukobwa hari ubaho bano ba Diane rewe umuntu twakundana ariwe nakunda naho urukundo rwanjye gusa yego bano ba na wundi nashobora Diane mwiyumvamo bikomeye cyane yego ubyo uzahatirize se ku yindi nshuro ya kabiri cyangwa iya kangahe n'inshuro nyinshi uri kumva hari andi mahirwe utegereje cyangwa ubugiye kunanirwa uvuga uti naragerageje nshora n'amafaranga none byanze ubu noneho ndemeye kuva ku byo nari narateguye navuze ko Diane nzakora uko nshoboye kose kugira ngo byibura anyemerere urukundo sibyo nta kindi ngomba kuzakora mana we mana we kanigireyo Ya bite. Umunaje gute gutya. No wende bana nani. Tetu fashe mo fashe tuganire. Suriza uri ya nini? Oya. Hagara mbira. Oya. Zani ndi. Suriza oya buri suriza. Nani? Oye peti. Ibi bintu byatangiye ari byinshi. Ibi bintu byatangiye ari byinshi. Guma na studio yanu muhoyi. Icara Diane umuhoyi. Icara kicara. Akumana ngo mundi ibi bintu. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house
Urasohotse ijuru uri hano mu kabari no. Ijuru se tuyisanga. Ubu ni ku manywa.
Meze nabi nyine meze nabi si ibintu bigaragara se umuntu wese bibonye ntago yabona ko ntameze neza se tekereza ari ku muntu namwinginze ndamuga simari simbona umwanya suko ntari kumubonera time sibyo akora mu type man sofone simukunda sibyo kandi si ubwa mbere mbimubwira si televiziyo ya mbere tugiyeho ngiye mubwira ngo simukunda sibyo ariko re undi se Alexandre we yarashe gukora iki hanga wenda bamuhaye makuru cyangwa wenda simbizi uko bimeze sibyo sinzi nawe icyo yaraje gukora hanga ako nango none sokanye n'uwa mutipe kubera ko wenda nari nkeneye mbese kumubwira ngo ndamukunda shika no kumwiyama nkamubwira ati ngewe vuba hanga tubukwe ndakwiyamye ngendera ko ariko umushira wawe yabibonye nabi kundi ko iya yabibonye nabi kandi ndanamwumva nanamuhana agaciro kubera ko nange ari ngewe mbonye wenda ikintu kiba kibaye pena nacyumva kuba burya ntago yaza gasanga kuko wavuga n'imbesho mundi bararwaniye kuri televiziyo bapfa ngewe sibyo agasanga turi cyatu rimo turasanga nta kindi yakumva nari kindi yanakimagine sibyo reka wenda dusoze nkureke nawe itahire ntumeze neza gira ijambo bwira souvenir ugena ijambo bwira Alexandre nk'umukunzi wawe gira ikintu wabwira none aha kubibaye sibyo nk'ibisanzwe Alexandre kintu amugira ndamukunda nubwo wenda haje mwibi bibazo bikagenda gukera gusimbizi nimba tuzanasubirana sibyo
ariko it's okay iyo ukunda umuntu nagukenera ngo baguhe ibimenyetso cyangwa bakubwire ngo gutya na gutya icya mbere yagomba kumenya ngiyewe ndamukunda sinarindi no kumuca inyuma wenda natagira ikigana akakireba wenda nawe azatekereza neza abone ko wenda namubyiza gukuri sibyo ikindi nabwira Savanire n'ukuri pe nambabarira mama horo nkeneye kubaho ntuje nago nkeneye ubuzima bw'akajagari sinakubwiye ngo ino saha ni Rolex wenda nihenze ku bantu bamwe na bamwe ariko nge ni agaciro kuri nge kubona naje inyambaye suko mbuze indi mikufi na kambara cyangwa andi masana na kambara ariko kuko nayihawe n'umuntu nkunda kandi mpagaciro nkuko twanabivuze ho mbere sibyo niyo mpamvu naje inyambaye cyangwa niyo mpamvu wenda ahantu hose ngenda nyambaye si yabagabo se kuki se nyambara kandi nzi ko ari yabagabo nuko ufite impamvu nyine ya nuko ufite impamvu yanjye ariko kuba ansenyeye nta kibazo pe bizaba wenda nzabikafaringa cyangwa Alexandre nawe nimba ari umuntu ureba azanyumva kandi amena agaciro ya rakoze cyane kutuganiriza ndagira ngo mbabwire kubyabaye mwabonye uko twatangiye neza ariko birangiye naba ariko nta kundi ntago twatuzi ngo mu masaha make bigende bite harabiki mubonye ko bitagenze neza bararwanye bamwe barakubita n'inshyi Diana Arena mwabikurikiranye ariko reka mbabwire ni ntago twe twiziye ko biri bugende kuriya twe tuzi ko bari buze kurwana cyangwa biri buze kumera gutya hano ha minutes inzoga harasa nabi cyane ariko reka mbabwire ngo nta kundi nibwo buzima tubamo barababazanya kandi bagasana imbabazi reka wenda twizere ko hari ikindi kintu kizagenda twizere ko hari izindi mpinduka zizaza ubwo tuzagerageza mu minsi itaha tuzasure Souvenir cyangwa se Alexandre twumve uko byarangiye ariko katubabwire ngo bihangane kandi Diana umbabarire kuba byagenze gutya ntago numvaga yuko ariko biri bugende munyemerere mbasezere mbabwira ngo ikiganiro kugaruka ciao ciao.